Igihekane mwa. Igihekane mwa kigizwe n'inyuguti ebyiri m na w. Cyanditse inshuro ebyiri. Ku nshuro ya mbere cyanditse mu nyuguti nto. Ku nshuro ya kabiri cyanditse gitangiwe n'inyuguti nkuru. Terura amashusho arimo igihekane mwa uyashyire ahabugenewe. Ibisobanuro by'amashusho. Ishusho ya mbere hari umwami utetse. Nutabona ibitekwa, umwotsi, gazi cyangwa imbabura ntibigutangaze kuko mu byitwa ntibavuga kwicara k'umwami ahubwo bavuga guteka k'umwami. Ubwo rero nta biryo bihari. Ibisobanuro by'ishusho ya kabiri hari inyoni. Ibisobanuro by'ishusho ya gatatu hari umwuko. Reka noneho duterure amashusho arimo igihekane mwa tuyashyire ahabugenewe. Umwami utetse. Ese turumvamo ijwi igihekane mwa? Yego rwose, umwami mwa. Inyoni. Ese harimo ijwi cyangwa igihekane mwa? Oya rwose. Umwuko. Mu mwuko dusangamo igihekane mwa. Kandi koko turi buze kubona mu migemo y'igihekane mwa harimo mwi, mwu ndetse n'ibindi. Ubwo rero umwuko turayisanga mu gihekane mwa. Rwose byari iby'ingenzi kureba amashusho arimo igihekane mwa. Dore rero ya migemo y'igihekane mwa. Tudatinze harimo mwo, mwu, mwe, mwa na mwi. Hari n'urugero rw'amagambo arimo igihekane mwa. Niba wafata agakaramu ushobora kwandika zino ngero. Ushobora kuza kuzisoma cyangwa ukaza kuziha mugenzi wawe, umwana nawe akaba yakomeza kuzizirikana. Urugero rw'amagambo arimo igihekane mwa harimo umwete. Ndajya mbaha akanya gato ko kwandika. Umwete. Urugero rwa kabiri, umwuka. Umwuka. Ndizera ko ibyo ndi gusoma murimo kubibona. Urugero rwa gatatu, umwari. Umwari. Urwa kane, umwana. Umwana. Gatanu, umwobo. Umwobo. Ndimo gusigamo akanya kugira ngo niba ubasha kwandika ubyandike. Mwizerwa. Mwizerwa. Umweyo. Umweyo. Umwiko. Umwiko. Rwose izo ni ingero z'amagambo arimo igihekane mwa. Dore noneho urugero rw'interuro zirimo igihekane mwa. Interuro ya mbere iravuga ngo Mukamwiza agira umwete. Mukamwiza agira umwete. Interuro ya kabiri, mwese mwirinde gusagarirana. Mwese mwirinde gusagarirana. Interuro ya gatatu, Uwamwezi afite umwaka umwe. Uwamwezi afite umwaka umwe. Uwamwezi afite umwaka umwe. Tubonye urugero rw'ingero zirimo igihekane mwa. Ubu noneho tugiye kureba amagambo arimo igihekane mwa, hanyuma tuyashyire ahabugenewe. Hari umwana, hari umwuko, hari intore, hari umwitero. Rwose umwana niyo tumvamo igihekane mwa. Hari n'umwuko nawo turumvamo igihekane mwa. Intore bimeze bite? Rwose mu ntore nta gihekane mwa dufitemo. Bite ku mwitero? Umwitero rwose harumvikanamo igihekane mwa. Rwose. Ubu noneho tugiye kureba agakuru karimo igihekane mwa. Soma agakuru gakurikira: Uwamwezi asaba imbabazi. Ibisobanuro by'ishusho. Hari ishuri, hari umweyo urambitse hasi. Imbere y'ishuri hari abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Umukobwa afashe umuhungu ku rutugu amusaba imbabazi. Yarimo akubura, amukubita umweyo, amwanduriza umwambaro. Imbere yabo, hafi yabo, hari umwarimu w'umutegarugori urimo kureba ukuntu basabana imbabazi. Dutege amatwi, turi buze gusubiza ibibazo byoroshye. Uwamwezi na Ntabana barimo gukubura ku ishuri. Uwamwezi akubita Ntabana umweyo, amwanduriza umwambaro. Umwarimu asaba Uwamwezi gusaba Ntabana imbabazi. Uwamwezi yegera Ntabana, amwizeza ko atazongera kumwiyenzaho. Bombi baramwenyura, bunga ubumwe, bakomeza gukora isuku. Aka gakuru ko nushaka kukandika uri buze kongera kugasubiramo. Ariko reka nongere ngasome bukeye nitonze. Uwamwezi na Ntabana barimo gukubura ku ishuri. Uwamwezi akubita Ntabana umweyo, amwanduriza umwambaro. Umwarimu asaba Uwamwezi gusaba Ntabana imbabazi. Uwamwezi yegera Ntabana, amwizeza ko atazongera kumwiyenzaho. Bombi baramwenyura, bunga ubumwe, bakomeza gukora isuku. Uriteguye ngo dukore umwitozo? Subiza ibibazo byabajijwe ku gakuru Uwamwezi asaba imbabazi. Terura igisubizo gikwiriye ugishyire ahabugenewe. Ni bande? Ubwo ni ikibazo cya mbere. Ni bande barimo gukubura ku ishuri? Nk'uko twabibonye, ni Uwamwezi na Ntabana. Uwamwezi na Ntabana, nk'uko tubibona ku murongo wa mbere w'agakuru kacu. Ubwo rero turaza duterure igisubizo cy'ukuri, tuba aricyo tugenda dusubirishemo. Ni bande barimo gukubura ku ishuri? Uwamwezi na Ntabana. Umwarimu yasabye iki Uwamwezi? Niba murimo kubibona ku murongo wa gatatu w'agakuru kacu, umwarimu yasabye Uwamwezi gusaba Ntabana imbabazi. Nk'uko turi kubibona, yasabye Uwamwezi gusaba Ntabana imbabazi. Rwose tugiye kugikosora neza. Ikibazo cya gatatu, Uwamwezi yijeje iki Ntabana? Ngira ngo twabonye ko yamwijeje ko atazongera kumwiyenzaho. Ngaka agakuru kacu, igihekane mwa turakibonye. Izi ni za nyuguti zigaragazwa mu mirongo yo kunoza, aho harimo ingero, urugero umwitozo, mwizerwa, intumwa, ndetse n'iyi nteruro iri hasi aha ivuga ngo umwarimu adutoza kurwanya umwanda. Rwose igihekane mwa turakibonye. Ubutaha rero tuzakomeza dusuzuma ibijyanye n'igihekane mwa, kandi rwose bizatugirira akamaro.